Nizere ko mumeze neza aho muri hose yaba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Ku rubuga iyungure uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bitandukanye tujya twibaza. Tugiye kwiyungura uburyo umuntu ashobora gutakaza ibiro. Umuntu arabyuka akabona afite ibiro bitajyanye n'uko angana cyangwa se afite ibiro atishimiye rimwe na rimwe akabwirwa byinshi. Nyamara hari uburyo butandukanye ushobora gukoreshwa n'uwo ari we wese bitewe n'uko ateye ahangaha turavuga wenda ubwoko bw'amaraso n'ibindi bitandukanye ariko se uburyo bwiza abahanga mu bijyanye n'imirire bashobora kutugiramo inama n'ubuhe cyane budashobora gutera ingaruka umubiri wacu ni kuri ubwo buryo uyu munsi ngiye kuganira umuhanga mu bijyanye n'imirire madame Anastasia Mukakayumba akatubwira uburyo yaduhitiramo agendeye kuri experience cyangwa se kubo yafashije ntabwo ni nubwo ari we nza kuganira nawe gusa ndanaganira na bamwe mu bo yafashije batubwire se kugira ngo batakaze ibiro mu buryo bifuzaga byaciye mu zihe nzira ese nta ngaruka byigeze bigira ku mibiri yabo cyangwa se ku buzima bwabo kugira ngo umuntu atakaze ibiro agomba kubanza kumva yuko ibiro biteye ikibazo ku buzima bwe kubanza kubibona nk'ikibazo urabizi ko mu muco wacu cyangwa muri rusange abantu babona ntago ibiro babifata nk'ikibazo cyane cy'ubuzima ariko kugira ngo umuntu afate icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye kugabanya ibiro byanjye nuko babona bibangamiye ubuzima bwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero mu gutakaza kugira ngo umuntu atakaze ibiro uretse kuba hari iyo commitment aba yagize hari uburyo butandukanye umuntu ashobora gukoresha kugira ngo hatakaze ibiro ikintu cya mbere cy'ibanze twese duhuriyeho muri gahunda yo gutakaza ibiro ni uko ibonezamirire ry'umuntu utakaza ibiro rigomba kuba ririmo ibinyamasukari n'ibitera imbaraga bikeya ugereranyije n'ibyo yakagombye gufata ugereranyije n'akazi akora n'ibirobye bigomba kuba ari bikeya nicyo bita regime hypocalorique iyo ni principe de base iri generale ariko noneho hari n'amahame y'umwihariko umuntu ashobora kugenderaho kugira ngo afashe umuntu gutakaza ibiro hari uburyo butandukanye bwo gutakaza ibiro hari uburyo bushobora gushingira kuri groupe sangue hari uburyo bushobora gusingira ku kugabanya ibinyamasukari ntagire na bikeya afata cyangwa se agafata amaproteine n'imboga hari uburyo butandukanye ariko twebwe muri cabine yacu uburyo dukoresha hano ni uburyo bushingiye ku rwego rw'amaraso rwa buri muntu impamvu twahisemo uburyo bushingiye ku rwego rw'amaraso rwa buri muntu twagendeye cyane ku bushakashatsi bwakozwe na Dr. Peter Dadamo ni ubushakashatsi bumaze imyaka irenga 20 bukoreshwa mbese ibyavuye muri ubwo bushakashatsi bimaze imyaka irenga 20 bukoreshwa kandi n'ubundi baracyakomeza kugenda babukoraho akaba rero ari uburyo butuma umuntu ashobora guhabwa imirire ijyanye nawe ku giti cye ni ubushakashatsi bwerekanye ko hari isano ya bugufi cyane iri hagati y'ibyo turya n'amaraso yacu kandi nk'uko ubizi ntabwo dufite amaraso ahuye uko adahuye ni nako n'ibintu dukenera nubwo muri rusange bishobora kuba abantu barya ibintu kimwe ariko ntabwo buriye imibiri yacu ibyakira kimwe n'ubumenyi abantu benshi batazi ndetse bakabujyaho n'impaka nyinshi cyane ariko nk'igihe tumaze tubukoresha uyu ni umwaka wa 10 tumaze dufasha abantu kugabanya ibiro cyangwa kubyongera dukoresheje ubwo buryo bwo kugendera ku rwego rw'amaraso rero butuma uha umuntu imirire ijyanye nawe ni ukuvuga ngo ibi biryo iyo umuntu abiriye bituma umubiri we ushobora gukoresha ibinyamasukari neza yariye cyangwa se ibinyamasukari yariye uyu muntu ubiriye bigatuma yongera ibiro ariko undi mu rundi rwego rw'amaraso badahuje we yabirya we bikamanuka
nubwo ibyo binyamasukari twese tubivuga tukabihurizaho ariko byose ntago byitwara kimwe bitewe n'urwego rw'amaraso rwa buri muntu ni nayo mpamvu uzasanga hariho za regime zitandukanye cyangwa ubwoko bwo gutanga kuboneza imirire gutandukanye ukabibona kuri Google ukabibona kuri za YouTube bitandukanye uko buryo wibaza utese finaroma ni iki uburyo bwiza bwakoreshwa n'ubuye kirya kijye kikwereka yuko harimo ikibazo gikomeye mu bintu byo kugabanya bero kugira ngo abantu bamenye ngo uburyo bwiza bwaba buri stable n'ubuye rero ubwo buryo ni uburyo iyo myaka 10 yatweretse yuko gushingira ku rwego rw'amaraso nizo regime nyinshi cyane turazizi zitandukanye ariko iyo yonyine niyo twabonye ibatarokoro imyaka yose imaze ntago yigeze igaragaza ingaruka mbi ku muntu wabikoresheje abantu dukurikirana uko biri kose turabibona kuko nk'iyo umuntu twinjiye muri stabilisation ya regime ye abanza gukoresha bira y'ubuzima bwe uko ahagaze byose tukareba amaraso igipimo by'amaraso bimeze gute imyunyu mu maraso bimeze gute bijyanye proteine zihagaze gute impyiko zirakora gute umwijima urakora gute hanyuma tukamuha iboneza mirire ashobora gukoresha mu buzima bwe bwose buzakurikiraho rero twahisemo ubwo buryo kuko twabonye ari uburyo dushobora gukoresha buri muntu tukamugenera ibijyanye nawe yaba afite ibiro byiyongeraho n'izindi ndwara biradufasha neza kubikora kubimukorera neza ntagire ingaruka ari ku biro ndetse no ku zindi ndwara nazo tukabasha kuzicunga neza ni uburyo dukoresha bugendera ku biryo biboneka hano iwacu mu Rwanda ibiryo bidahenze ni uburyo buri wese yakoresha bitagombeye ngo afite amafaranga menshi cyangwa se afite make buri wese ashobora kubwibonamo twagerageje rero kubukora nicyo bita contextualize guha umuntu imirire ijyanye n'ubuzima bwe atari ibiro gusa n'ibindi byose bijyana n'ubuzima kandi tukareba ngo ni imirire ku isoko ishobora korohereza uriya muntu agashobora kuyikora bitamugoye ku kijyanye n'amafaranga cyangwa se uburyo bwo kuboneka uko namenye kabine Anastasia nari mbyibushye cyane mfite ibiro byinshi noneho ndabyibuka nari ingize ikibazo naragenze numva ibintu kandi mu birose mbajije umuntu avuga ngo nuko ufite ibiro byinshi noneho Anastasia mbaza mbwirwa amakuru yiwe yuko kigera afite ivuriro hirya hari agace ka Sante Police noneho yuko yamfasha mu bigendanye na regime n'imirire n'ugabanya ibiro nari maze gushakisha uburyo ki ibiro byagabanyuka kugira ngo mbashe kugira ubuzima bwiza kuko naricaraga simbashe gufungura sisi inkweto indi gafata hafi ya vura y'imodokari nagenda nkumva ndabongamiwe mva n'amahoro mfite ino nshaka kubona agabanya ibiro ntakunda gusenga cyane nkamara nk'iminsi nk'ine ntarya ariko bikarushaho kwiyongera nkwishoboka byose birananira noneho maje kumenya amakuru yuko Anastasia agira abantu inama ibyinanye n'imirire ibiro bikagabanyuka bakajya ku murongo noneho ntera intambwe ndamusanga aho yari ari noneho ngezeyo turaganira mubwira ko nifuza ko ibiro byagabanyuka ko numvaga bimbangamiye noneho rero tumaze kuganira arampima icyo gihe nari mfite ibiro bizamuye 97.8 niko byari icyo gihe asaba ko ngomba kujya iwe 70 hagati ya 70 na 75 noneho rero ankorera oreri y'imirire ankorera nkumva akora siporo kabiri mu cyumweru ntarengeje 40 ukora buri cyumweru siporo yo koga ngomba kunywa amazi ashyushye mu gitondo mbese ankorera gahunda y'imirire ndagenda ntabwo byari byoroshye kuva ngo reka inyama kuko ngira ngo nibone amafaranga vuba najya kuri inyama hari igisorori cy'inyama nkarya ifiriti z'igisorori mwumva nibwo buzima najya mu kabari ahantu nkarya burushete esheshatu nkanywa fanta nk'esheshatu mwumva nibwo buzima ibyo rero nibyo byantaye kubyibuha cyane byari ngombwa ko ibyo bintu rero mbivaho nkajya kuri regime ihuye na gurupe yanjye noneho rero orera mpaye ndagenda yubahiriza basanga buri kwezi ntaye kiro kimwe ibiro 2 ibiro 5 buryo mu gihe cy'umwaka n'igice nari maje kujya kuri 72 mu by'ukuri ivuriro mbonezamirire la prevalence narimenye bitewe n'ubuhamya nahawe n'abariganye
abo babiganye bakaba bari bafite ikibazo cy'amaraso avura ari byo bita ambori bakaba bariganye bakabasha kubafasha mu kugabanya ibiro ndetse na cholesterol zitari nziza mu maraso mu by'ukuri maze kugana ivuriro la prevention ubuzima bwanjye bwahindutse mu bijyanye na nibiro ndetse no kugabanuka kw'indwara nari mfite muri zo hakaba harimo iyo ivura ry'amaraso ariyo bitambori ndetse n'umuvuduko w'amaraso harimo na cholesterol nyinshi mu mubiri no kuvuga ngo nzangaha nari mfitiwe mu 96 harimo 2012 mu gihe cy'imyaka 2 nari nshigajwe 72 no kuvuga ngo kandi nabitaye neza nta kibazo nigeze ngira mu by'ukuri mfumana bitembye cy'imyaka 2 ibyo biro kuva kuri 96 kujya kuri 72 urumva ko nataye ibiro 24 mu gihe cy'imyaka 2 igihe nari mfite ibiro byinshi natewe n'indwara nyinshi cyane ku buryo ibyo ntakabashije gukora ngo niteze imbere cyangwa se neze imbere igihugu cyacu byari bikeye na indwara igufashe ntubasha gukora wikankira mu bitaro ukarwara ugata amafaranga menshi cyane wivuza ndetse n'igihe kigatakara ibyo wagakoze mu gihe gitoya bikaba byazagutwara imyaka myinshi maje kujya ku 72 ko nagize ikibazo gikomeye cyane abantu bati se yararwaye yagize tuko bumva ku 2024 mu gihe cy'imyaka 2 najyaga ngenda abantu bakajya muri umuna wanjye abantu bakikanga n'iki rero nifuza ko yankorera raporo y'imirire cyangwa se uburyo nshobora kurya ibiro ntibirenge 25 hagati ya 82 na 25 noneho rero ankorera oreli yindi y'uko ngomba kurya kuvuga ngo muri bya bindi hari byahindutse noneho nubahirije gahunda yampaye buryo nyigenderaho kandi ibyo ntabwo bijya bizamuka mu by'ukuri iri vuriro kuri jyewe mu gihe ku giti cyanjye mbona ari ngombwa cyane bitewe n'uko uko nabaganye n'abantu bagerageza gutega amatwi umuntu bakagugira inama ndetse n'abantu bishimira kubona uko ubuzima bwawe bugenda buhinduka buba bwiza utera intambwe yo kujya mu buzima busanzwe uva mu buzima bwari bukuzahaje n'abantu bagira umwete cyane mu gufasha umurwayi mu bishoboka byose nta kibazo regime yanteye kubera ko ni regime nziza witonda ukanywa amazi ugafata ikintu saa sita ugafata salade mbere yo kurya mbese ukarya ibiryo byiza bimeze neza biteguye neza bitewe n'uko gahunda iteguye ubona mu by'ukuri ahubwo nibwo nungutse yo kurya neza ntacyo byantwaye ahubwo byambere igisubizo ku buryo iyo ntariye kuri regime yanjye nagiye nko mu bukwe nagiye nko gusura abantu n'andi hantu handi mba numva mbongamiwe kuko nta nagusuye ntabwo nagendera nagutegeka oreli ngomba kuriraho ariko indi wanjye mu rugo barabizi babyuka mu gitondo bakareba se uyu munsi turarya iki turarya salade turarya ikijumba turarya umwumbati turarya ubugari turarya inkoko turarya bitewe n'uko gahunda iteguye bituma rero n'ubuzima bwarabyakiriye ntacyo byantwaye ahubwo byambere igisubizo ahubwo ntabibonye numva mbongamiwe ko ndi muzima nta kibazo mfite nta ndwara kuva natangira kuza aha ngaha nta ndwara nigeze ndwara nabaye umusore ku muntu ushaka kugabanya ibiro cyangwa kubyongera icyo bimusaba ni uko gahunda tuba twamuhaye ayubahirize ntabwo bihagije yuko umuntu yaje hano ngo tumukorere evaluation tumusuzume tumurangirize tumubwire ngo dukurikije ibi byose tumaze kubona dore ibonezamirire tuguhaye dore gahunda yo kurya tuguhaye ni urugero niba umuntu aje tukamukorera gahunda y'imirire ye tumaze kumutega amatwi iyi ni gahunda iri rusange ariko dushobora kugenda tuyihindura bitewe n'umwihariko wa buri wese ni ukuvuga ngo kuri buri bwoko bw'amaraso dufite gahunda y'imirire igiye ijyanye na buri bwoko bw'amaraso ariko nubwo hariho wenda tuvuge groupe y'abantu bo muri B hariho B muri gahunda yo kuzamura ibiro cyangwa se gahunda yo kumanura ibiro
ariko tukita no kuyindi myihariko ashobora kuba afite niba arwaye diabete niba arwaye hypertension ni ibyo nabyo turaza kubyitaho tubihuze ntabwo rero régime naha uyu mugenzi wanje n'undi uri hano ku ruhande ntago zibazisa buri wese abafite régime ye y'umwihariko ku buryo niyo wavuga ngo uramwiganye cyangwa urayifashe imwe nari musanga haraho wasanga utari buze guhura guhuza nawe rero icyo tuba dusaba umukiriya wacu nukubahiriza gahunda twamuhaye ntabwo hari igihe abantu benshi babigendamo neza koko ugasanga tugeze ku ntego ibiro yifuza kugeraho niba ari ukuzamura cyangwa kumanura tukabigeraho neza hari n'abandi binanira kubera iki régime twamuhaye nawe yagiye yizaniramo n'ibindi kuko azi ko kurya ni ibintu bisanzwe azi ko narya iki nacyo bimutwara yakuze yumva ko imbuto zose ari nziza ariko hari imbuto zishobora kubyibushya abantu hari n'izishobora kubananura ibyo ni byo abantu bagomba kubimenya umukiriya wacu tuba twamuhaye timetable agomba gukurikiza kandi mbere y'uko dutangira gukoresha buno buryo twabanje kwikorera ubushakashatsi bwacu bwite ku magurupe y'abantu atandukanye tukabaha régime ari twebwe tuyibihera ku buryo twabonaga rizirya tukavuga tuti uyu muntu wo muri iyi groupe iyo umuhaye ibingibi ibiro bye birazamuka iyo bivanyeho ukamuha ibi n'ibi ibiro bye mu gihe kingana gutya nanone biramanuka ntago twakoze ubushakashatsi bw'iminsi ibiri cyangwa amezi atatu deja ubu tugeze ku mezi ku myaka icumi rero kuko tubizi neza yuko uyu muntu yabyubahirije bigenda neza nu wende wavuga uti se nta zindi facteri zashobora gutuma ibiro by'umuntu bitamanuka abona nubwo yaba yabiriye ko bikwiriye aho hose tuba twahaganiye twamubajije indi miti ashobora kubafata twamubajije iby'imba mutima niba nta stress afite ishobora gutuma arya cyane akarenza urugero akarengera na bya bindi ibintu byose bishobora kuba byaba imbogamizi byose tuba twabiganiriyeho mu gihe turimo kumusuzuma ku buryo imbogamizi yose twatekereza ko yaba mu gutuma iyubahirizwa ry'imirire ye ritagenda neza byose tuba tuyize rero igituma tumenya ngo uyu muntu arabyubahiriza cyangwa ntabyubahiriza nuko yagarutse nyuma y'ukwezi kuko buri kwezi umuntu aragaruka tukongera tugapima ibiro tugapima munda ingero zose twafashe cyagihe aza bwa mbere turongera tukazifata rero iyagarutse tukabona nta kiro cyavuyeho ni ikimenyetso cy'uko bya bintu atabyubahirije niyo tuganiye tukamubaza tutese ko tubona twe dukurikije iby'ubushakashatsi bwatweretse ko tubona nta kintu wowe cyavuyeho byagenze bite akenshi yakubwiye usanga hari amakosa yakoze tuvuge nk'urugero niba saa sita ari hagomba kurya igaburo ryuzuye niba hano kuri 50% y'isahaniye hagomba kuba hariho imboga ibinyamafufu biri kuri 25%, ahandi hasigaye naho hari ibijyanye n'ibyubaka umubiri, donc amaproteine, akaba iri gaburo ari ryo agomba gufata saa sita, iyo arishyize nijoro ntabwo ibiro kuko nijoro abagomba gufata igaburo ryoroheje rishoboka nanone rijyanye na gahunda tuba twamuhaye. Rero iyo azanyemo ibindi biryo tutamushyiriye ku mbonerahamwe yo kurya buri munsi niho usanga ibibazo bigenda bivuka rero iyo turebeye hamwe tukabona ibintu byatumye atagera ku ntego twongera kumugira inama ku buryo igihe azashobora kubahiriza neza ibijyanye n'imirire ye kandi tukagenda tubona rezilita hamwe nawe byanze bikunze nta muntu ushobora kubyibuha atariye ibyo ntabwo bibaho uve mu gitondo umara ukwezi umara amezi abiri ni unywa amazi tuvuge n'urugero ntago nta nzira byacamo ngo ubyibuhe tubyibushywa n'ibintu turya ibintu turya akenshi na kenshi iyo winjiza ibinyamasukari n'ibinyamavuta biri hejuru y'ibyo umubiri wawe ukeneye ku munsi gukoresha ibisigaye umubiri wawe urabibika ukabibika sous forme y'ibinure ku buryo rero uko iminsi igenda ishira indi gataha ibiro byawe bigenda byiyongera hari icyo kintu nanone ushobora kubyibuha bitewe na genetique yawe cyangwa se
igisanira cyo mu miryango wavutsemo ni ukuvuga ngo haba abantu baba bafite selire zibika amavuta nyinshi ku buryo ndetse no mu mara yabo bakaba bafite ubura bunyunyuza cyane ibyo bariye byose bakaba bafite ubushobozi bwo kunyunyuza ibyo umubiri wabo wagogoye abo bantu bagira tendance yo kubyibuha ariko nabo ntago babyibuha batari rero hari igihe bibaho ko agenda akarya bya biryo bijyanye na groupe sanguine bituma byibuha noneho wenda no mu muryango wose bafite ya groupe sanguine kuko par experience twabonye yuko abantu usanga bakunda ibiryo bihabanye n'ibyo bakagombye kuba barya ibyo biryo rero bose ugasanga mu muryango n'ibyo barya bose bakabyibuha ugatekereza yuko ari ukubera icyo gisanira gusa cyo mu muryango ariko n'ibiryo abo bantu baba barya nabyo biba bifitemo uruhare rero ushobora no kubyibuha bitewe no guhangayika kugira stress hari igihe bibaho ko umuntu ari mu bihe bikomeye by'ibibazo noneho agashaka kurya cyane kugira ngo ubwonko bumwibagize bya bibazo arimo nibyo bita mécanisme de compensation aho usanga umuntu arya agamije kwiyibagiza ariko akenshi atazi icyo bishobora kuzana nk'ingaruka akazibona yarabyibushye cyane kubera ko akenshi n'ibiryo ubwonko bugutuma gufata muri icyo gihe akenshi ni muri rusange ibiribwa n'ubundi bisanzwe bibyibushye ni ukuvuga ngo igihe umuntu amara kugira ngo atakaze ibiro icya mbere biterwa n'ibyo agomba gutakaza uko bingana niba umuntu agomba gukuraho ibiro 5 ntabwo azamara igihe kimwe n'umuntu ugomba gutakaza ibiro 25 ariko muri gahunda yacu dukurikije uko twayiteguye muri gahunda yacu umuntu nibura wakoze neza gahunda ye ibiro bike atakaza ni ibiro 4 mu kwezi ibiro 4 mu kwezi aba bitakaje hari n'abatakaza 5-6 kugeza kuri 7 nibura muri rusange iyo niyo muwaye niyo gutakaza ibiro muri programu yacu rero biterwa n'uburyo umuntu aba yabyitayeho kandi bikanaterwa igihe uzamara biterwa nanone n'ibyo ugomba gutakaza ni byiza rero ko ibiro bigenda bitakara gahoro gahoro urabona nk'iyo umuntu ataye ibiro 4 mu kwezi iyo urebye ku munsi ureba amagarama y'amavuta atakaza ku munsi ibyo bigendana n'amategeko ajyanye nyine no gutakaza ibiro mu wayene y'amagarama wagombye gutakaza buri munsi hagati y'amagarama 100 na 125 y'ibinure ntacyo ashobora gutwara umubiri wawe hari abantu rero baba bashaka gutakaza ibiro mu buryo bwihuse cyane buhutiyeho akenshi gutakaza ibiro vuba vuba byangiza ubuzima cyane cyane byangiza ubwonko umubiri wacu uba waragiye ubika ibinure gahoro gahoro no kugira ngo tuwongere tuwubwire ngo ubidusubize tugomba nanone kubitwara mu buryo bwa gahoro gahoro sino bya abantu babitakaza vuba hari uburyo butandukanye bashobora gukoresha hari n'ubwashiririje butandukanye akenshi na kenshi byafata ubwonko bw'abantu babikoreye maze kukurikira rero burya nubwo tujya dutekereza ko umuntu ashobora gutakaza ibiro uko yishakiye ariko hari inama tumaze kugirwa n'umuhanga mu bijyanye n'imirire madame Anastasia Mukakayumba ndetse hari nawe yafashije bamaze kutwihera ubuhamya icyo nigiye cyane muri iki kiganiro nuko uko ugenda utakaza ibiro gahoro gahoro ni nako bitagaruka vuba naho kwa kundi wifuza gutakaza ibiro mu minsi 2 burya ngo no kugaruka birihuta ni byinshi twigiye kuri uru rubuga ndibaza ko bibafashije bivuga ngo nyamuneka niba ushaka gutakaza ibiro wibaza buri wese ahubwo egera abahanga mu bijyanye n'imirire turibaza ko hari byinshi mwungutse kandi hari byinshi mugiye guhindura aho gutekereza ngo turifasha cyangwa turafashwa n'abatabifitiye ubumenyi muzajya mwegera abahanga mu bijyanye n'imirire cyane cyane madame Anastasia Mukakayumba